Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami Yesu Kristo kuri uyu munsi data duhaye ngo twishimiremo, tunezererwemo, tuwungukiremo, tuwagukiremo, tuwukuriremo. Umunsi utubere mwiza muri rusange. Nawe ndasenze ngo ibyo bibi gikorwa, bibi by'ukuri kuri wowe, bibi by'ukuri kuri wowe. I pray, ndasenze ngo bibi by'ukuri. Ndatuye ngo bibe ukuri kuri wowe, bibe ukuri ku buzima bwawe. Mu izina rya Yesu Kristo. Data, shimwe cyane kwa dahwema kudukora ku maso ngo dukomeze turebe neza, turebe mu buryo bukwiriye ngo ibyo abahanuzi bahanuraga byabi ni ngo bafite amaso ariko ntibareba, bafite amatwi ariko ntibumva. Umuhanuzi wabihanuye yavugaga igihe kimwe Yesu aravugaga ngo ibyo byari byarasohoye ku bafarisayo n'abanditsi kuko ntibashoboye kumva ko ibyo bavugaga yari uyu, ubuhanuzi bwose bwavugaga yari uwo aje ntiyaza mu buryo ngira ngo babishakaga, cyangwa se filozofi yose, imitekerereze, uruhererekane rw'imitekerereze cyangwa umurongo uyobora ibitekerezo bari bafite icyo gihe ntabwo wahuraga n'uwo Kristo Yesu ya presence yagaragaje. Bibabera igisitaza rero gikomeye cyane, ababera igitare kigusha. Si uko yari yaje kubagusha, ariko yashakaga ko ubundi no kugwa ni byiza ugushijwe nawe, kuko wagwaga ku byo waruzi imbere ukabyuka, ukabyukira mu byo yaje guhishura. Umucyo tubona w'imbabazi zitangaje yatuzaniye ugaragazwa n'uko yababariye abantu bose ku isi yose. Ubwo tubibona muri Yohana 12:32 ngo nanjye nimanikwa hejuru y'isi nzereza abantu bose. Kuri iyi shuro ntabwo ari bake bagombaga gukurikiza amabwiriza n'amategeko n'imihango n'imigenzo yagenwe n'amategeko ya Mose kugira ngo bashobore kwemerwa. We hano ari kuvuga ngo ngiye kubihereza bo badaciye muri ya mihango n'imigenzo ya sisiteme yose ya kera y'Abayuda bari bazi, nyamara itazwi n'abantu benshi bose. Gusa no mu bindi bihugu bitandukanye mu yandi mahanga yose nabo baramyaga ibigirwamana, bafite uburyo nabo baproshaga, bakoraga ibyaha. Ibyo byose aravuga ngo nshaka noneho kubiherezaho ku buryo bitakiri ngombwa ko muca muri ibyo byose. Nakutwererezaho Kristo Yesu avuga ngo niyereza amahanga yose, uko kwaruguzwa na data direct bitagikeneye undi muhuza. Kuko data yarari muri Kristo Yesu na Kristo ari muri data, ku buryo kwiherezaho abantu bose ubwo byavugaga ngo tuzanywe direct mu busabane na data direct, nta kintu kigeri hagati yacu na data. Saravuga ngo nanjye nimani kwa ejuru y'isi nzihereza abantu bose. So abantu bose nibwo bwa mbere bagiye kwiherezwa. Kuraho urusika rw'ibyaturegaga ndetse umuhango, urwandiko rw'ibyaturegaga ndetse agakuraho urusika rwadutandukanyaga, ibyo byose akabikora. Ujye gitangaje uyu munsi wa none abantu bakomeje guhembera imyumvire iducamo kabiri, klasi ya mbere, klasi ikurikiraho, ibintu nk'ibyo abantu bakomeza kubyubaka ndetse rimwe na rimwe ntibabura kuvuga ngo Imana niyo yabishyizeho. It is not true. Ibyo Imana yashyizeho ntaho bihuriye n'ibyo ngibyo bavuga ko imyumvire babyumvamo, si ibyo. Imana yashyizeho ubuyobozi, yego, nkuko twavuze twigeze tubisobanura, impamvu z'inzego ni impamvu imwe, inshingano, responsibility. Ariko ibyo ntago biguha uburenganzira buruta ubwuriya ku Mana kubarusha, no? Si icyo ni ikintu gitangaje. Mwese muri abana, right? So itandukanyizo n'inshingano mugiye mufite, ariko ntibikugira umwana kurusha abandi bana. Kubera iki? Kuko ibyo bafite nawe nibyo ufite. Ahubwo wowe icyo ufite ni inshingano Yesu yaraje ari kwigisha
icyo gihe abantu barwaniraga kuba bakuru we ni nduza bamukuru ni nduza mukuru baba bagifite iyo myumvire nk'uko benshi bafite uyu munsi iyo myumvire umukuru ni nde ukomeye hano ubuyobozi ni nde ibintu nk'ibyo abantu bafite uko babibona ariko uburyo imana yabibonaga yesu uzi ukuntu yavuze yarabwiye ngo ushaka kuba umukuru abe umugaragu w'iki w'abandi umugaragu w'abandi ubwo ntabwo yashaka ngo babe abagaragu no yashaka kuvuga iyo mitekerereze to serve others inshingano zo gufasha abandi to serve them aravuga ngo niwe mukuru uzi ubukuru ari kuvugaho ni umuntu wa understanding ni umuntu usobanukiwe icyo byita gufata inshingano ni umuntu uri responsable aravuga ngo niwe mukuru ubukuru mu bwami bw'Imana aravuga ngo ni umuntu ufata inshingano you see ni umuntu ufata inshingano so ntabwo ufashe inshingano bimugira bimuhinda isano yihariye irenze iyo yavukanye cyangwa afite oya icyo akora ni umugisha kubera iki kuko uwo muntu abasobanukiwe ntabwo agenda buhumyi kandi buriya iyo umuntu adafashe inshingano ze ngo azikore cyangwa zigenderemo ahomba byinshi ahomba byinshi umuntu w'inshingano yunguka byinshi so ku ruhande rw'abafite inshingano bakwiye kumva uruhande rwabo wunguka byinshi byonyine kubera ufite n'izo nshingano hari byinshi wunguka nanone ufitwe w'inshingano akwiye kubimenya ko adakwiye gukomeza ari umwana kuko niba mubizi muri hierarchy imana ivuga ngo ubwa mbere bamwe intumwa abigisha abahanuzi abigisha bavuga butumwa bungeri ibyo bintu aravuga ngo intego no kugira ngo bashobore batunganize umurimo wa Kristo gukora umurimo wo kugaburira iby'Imana so bo ni nk'abatoza so umutoza ntibimuha you see icyo nanone gikwiye kumvikana muri ubu buryo nanone muri analogy mu ishusho y'umubiri ngo na rugingo rurutundi in fact byanize baratubwira ngo ahubwo ingingo station nizo dutwikira kurushaho inyana ijye nyine nizo dushyigikira that's how it works nuruwe rugingo udashaka ku mubiri wawe nuruwe rugingo kuboko nuruwe rugingo udashaka nuruwe rudafite umumaro I'm telling you, ni inzara se udashaka ni umusatsi udashaka ni iki se na rugingo rudafite akamaro nta rugingo rudafite akamaro nta rugingo rudafite akamaro intoki ureba zifite akamaro ikiganza gifite akamaro kuboko kose gufite akamaro so nta nimubyumva muri ubwo buryo muraza gusanga ni inshingano mu buryo bugiye butandukanye so nuvuga ngo kuboko gukeneye ukundi kuboko nta kiruta ikindi ngo wangu kuguru niko konyine nta kiruta ikindi nakubwije ukuri uzajya ureba aho umubiri kuko kimwe cyanze gukora cyangwa kikamva ngakuvaho n'ubundi umubiri wose uba affected ubwo bwiru nibwo tutaramenya ngo tumenye uburyo turi umwe kurusha uko tubitekereza so yaratwegeranyije yaraduhuje yatugize umwe yaratwunze yaratu kandi ibyo yarabikoze ibyo yarabikoze nanjye ni imana hejuru y'isi ziyereza abantu bose ku murongo wa 33 in fact aravuga ngo ibyo yabivugaga kugaragaza urupfu yendaga gupfurwa rirwo oh my god ibyo yabivugaga kugaragaza urupfu yendaga gupfurwa rirwo so hari ubwoko bw'urupfu yari agiye gupfa ngo ibyo byose nicyo yari yabivuga yavuze ibyo yavuze byose ngo kubw'ubwoko kubw'urupfu yendaga gupfa now nibicyo avuze icya mbere atubwiye ngo nanjye ni imana ikwa hejuru y'isi nziyereza abantu bose so bivuga ngo ubwoko bw'urupfu agiye gupfa ni urupfu rumubashisha kwegereza abantu bose ibyo yabivugaga kujya garagaza urupfu yendaga gupfurwa rirwo muri make urupfurwe my god
ni impundu z'inyoko muntu yose urupfu rwe nabwo ari urupfu ruza you see nkuko kuvuka kwe kudasanzwe nako n'urupfu rwe rwa Yesu nyine igitangaje ni iki majorite igice kinini cy'abizera abakristo ubwo nabandi baziho gake kubyo gupfa kwa Yesu babifashe nk'ikintu cy'agahinda babifashe nk'ikintu cy'agahinda n'umubabaro aho yahemukiwe yagiriwe nabi nibyo koko mbese kandi niho bakavuga toke muri ako gahinda n'umubabaro niho havuye yo si ikintu kiza si muri iyo sense dukwiye no kubibonamo no you see urupfu rwa Yesu rukwiye kumvwa kwarwo nkuko tubigarukaho buri kintu cyose gikwiye kumvwa kimwe ku kindi kimwe ku kindi kimwe ku kindi ibira mambo bizagorana uzabisanga abantu bitiranye ibintu byo kwishimira bababare nawe tekereza aravuze nawe hari ikibazo cy'urusika ruri hagati mu rusengero hari ikibazo cy'uko abanyamahanga bambwa batemerwa n'abayuda abayuda batabibonamo n'abanyamahanga ubwo nako ni uko bibona uyu mwiryane uri hano wazanye ibice nanone ku isi yose muri rusange bikaba ariko bimeze naravuga nimba ni kwa hejuru yisi nzihereza abantu bose none umwanditsi aratubwira ngo ibyo yabivugaga kugira ngo yerekane urupfu yendaga gupfa urwarirwo si urupfu yendaga gupfa urwarirwo niba muri kumva ni igisubizo ntabwo ari urupfu rusanzwe abantu bapfa no hari intego y'uru rupfu rutandukanye n'izindi mpfu zose by the way kuko abantu benshi bavuga ngo Yesu Kristo urupfu yapfuye yarugize inzira no ntiyarugize inzira ntiyarugize inzira ubwo ni uburyo dukora bwo kwikonsora kandi rugomba kuvaho none se niba ari inzira urupfu ruzatsindwa entre guillemets ubwo quote unquote niba urupfu rugomba gukurwa ari wo mwanzi wa nyuma none se ubwiyo nzira kandi ari inzira so bi no ikindi ndagira ngo wumve iki nyivuga ibyo hari ibintu bitangaje none se inzira ni urupfu cyangwa inzira ni Kristo Yesu inzira ni Yesu yaravuze ni nge nzira n'ukuri ni iki n'ubugingo nta ujya kwa data nakoze iki nabyo so ubwo urupfu rubaye inzira idutwara Yesu kubera ko niba inzira idutwara kwa data ari Kristo then ntabwo dukeneye urupfu rudutwara kwa data nacyo gituma abapfa mu isezerano nishya byitwa gusinzira ikitangaje nk'ubu reka mbaze se tuba turi kwa data ubu ngubu turi muri data na data ari muri twe ya so niki se kiba kibaye ikigaragara umuntu ashobora kuba more alive biba more real bibi by'ukuri cyane kubera ko aya maso ibintu byinshi biba bituma atabona atitegereza biba byakuweho simple akaba more alive with the Lord hamwe n'umwana igisha kiba kibaye n'iki niyo aliveness uko gukangukira muri iyo si mu yindi dimension y'ubwiza buri suppose ubundi kube enjoyed no muri uyu mubiri wahawe ubwiza none kurenga aho ngaho reka magara araho mvuga ngo Yesu Kristo niwe wabaye inzira si urupfu yari agiye gupfa ni urupfu rwihariye rukwiye kumvwa mu buryo bwihariye shalom shalom Jesus.